Uzongere. Ndakubaha, ariko amakosa wakoze sinzi ibintu bikubwira. Ibyo ni ibisanzwe, mon frère. So wakwise Bahena, iyo akwita Bahena nta niyo bikagira inzira. Dore nk'urusatsi kiba gifite uko rungana. Tugenda, genda ujye no kwiyogoshesha. Ihute se, ko kiba gikweduka nka shikarete. Mana yanjye. Mva nyirashyano, maze kurambirwa urusaku rwawe rwa nijoro ruri ku matelefoni n'abagabo. Ako Vani, ubona ntavuga ukagira ngo ntabwo nzi kuvuga. Uramaze, maze kukurambirwa, byumve. Arega ni nyoko ukoshye. Nyoko wabushijwe n'icyo kumugira uyobe wahari. Nanjye nagaruka nari ndi chérie, namera nkawe. Umva, nta nubwo uteze kumera nkanjye. Umva nkubwire Vani, ikindi ujye uzirikana yuko umutingito w'innyo utaridura wese. Umva, nakumena n'ibisate byawe bakaza bakabibura, nta Umva, soni. Aha nta nyoko ari. Noneho urebye nabi nakujanjagura n'ubumene bwawe bakabushaka bakabubura. Umva, uretse none ibyo ndaguteranye, umva, barahita bagucukurira, Satani arahita kwimukira. Umva. Uramusangayo. Usurana umujinya ukinira, itonde madamu. Ayo uri kuyavuga ko mama atari yazi. Nashaka ze. Mva imbere. Nashaka ze. Umva, urahita utaha urasanga nyoko ahari. Ariko Nyirankotsa, naho twaganiriye gute ushobora gufata umwana wawe, kuko umwana wa mukuru wawe aba ari rwawe, ukamufata nabi uko bigombeye? Noneho se witwaje mikoro yo kukuvugira? Urumva aho ugeze kuvuga byarakunaniye, witwaje umuvugizi. Oya. Si ukuvuga ko ndi umuvugizi, ariko agahari karavugwa. We, ntukomeze kumenyera nawe, stop y'ubwo bugambo bwawe. Iyo umuntu ahagaze mu kuri ategerezwa kurwanywa, ariko ibyo ndikora kubwira ni ukuri, kuko hari n'ibimenyetso byerekana yuko umwana umufata nabi uko bigombeye. Umva, umwana umwicisha inzara. Uyateye aturukaye. Niwe abaretse. Tumubatse. Ndiko ndaguhanura. We, umurikira bwa kangaho ubundi wowe. Umwana wanje ibibazo afise birahagije, yaga ibibazo birenze gaha kubera. Wowe ufite ibihe bibazo? Wowe ufite ibihe bibazo? Ubuzima rwose bwanjye bwahise buhinduka mu gihe nari maze kukubona. Ariko sha, ni wowe wampinduriye ubuzima. Tuzi ko iyo ndi kumwe nawe, ibibazo mpura nabyo muri uru rugo mpita mbyibagirwa. Kuko se chérie? Ukuri kw'Imana wanduhuriye umutima. Reka nkubwire. Ndakumva chérie. Kumenyana nawe nanjye ubwanjye byampinduye ubuzima, bwahinduye ubuzima bwanjye. Kuri njyewe numvishije meze bite se chérie? Sana ko muba mwaharangaje. Aha, ibijya gucika bica amarenga. Ubu singufashe, singufashe. Dukora iki? Niko nyirashyano, umwana wanjye ambwira ngo uramusakuriza. Mva nyirashyano, maze kurambirwa urusaku rwawe rwa nijoro ruri ku matelefoni n'abagabo. Uri kunyumva? Ako Ukagira Vani. unsakuriza. Ubona nkwihorera ukagira ngo ntabwo ngenzi kuvuga. Uramaze, maze kukurambirwa, byumve. Arega ni nyoko ukoshye. Nyoko wabushijwe n'icyo kumugira uyobe wahari. Nanjye nagaruka nari ndi chérie, namera nkawe. Umva, nta nubwo uteze kumera nkanjye. Umva nkubwire Vani, ikindi ujye uzirikana yuko umutingito w'innyo utaridura wese. Umva, nakumena n'ibisate byawe bakaza bakabibura, nta Umva, soni. Aha nta nyoko ari. Noneho urebye nabi nakujanjagura n'ubumene bwawe bakabushaka bakabubura. Umva, uretse none ibyo ndaguteranye. Umva, barahita bagucukurira, Satani arahita kwimukira. Umva. Uramusangayo. Usurana umujinya ukinira. Itonde mada utazi. Ayo uri kuyavuga ko mama atari yazi. Nashaka ze. Mfa imbere. Nashaka ze. Umva urahita ugahakana. Ubu si ugenda bamuvugana. Muratinyuka iwanjye mugura amayoga. Ubu ibintu byose mwateye hejuru. Ninjye wayayiguriye ariko. Ushatse kuvuga iki? Ninjye. Cyambaye umuhungu. Izo mu rugo iwanjye. Uko washinje ikaze. Inzoga mu rugo rwanjye. Ariko nta kintu kidasanzwe cyabaye. Wamaze igibewe. Wamaraya we, uba wigize marayika. Banjye bice mu by'intoki zawe. Urutumije no kumwereka nkureba wowe. Oya. Mubabarire basi kosa ni iryanjye. Muguhambirize mujyane. Oya. Muguhambuye. Mere twakoze iki? Imba nta kosa ufite wowe. Nta kosa ufite? Ntaryo. Uri kumwera amayoga mu nzu yanjye. Ese biza gusaba se? Basi nuba ari njye wamukoresheje ikosa tubabarire. Izi ni inzoga zo gusaba wazanye hano. Oya. Waje gusaba? Waje gusaba? Oya. Uko washinje ikaze? Sorry. Hey, umva! Ihangane. Kandi aho ugenda mu rugo rwanjye. Jya umushyitsi nk'uru rugo. Wande wanjye? Umushyitsi wande? Wa Betty. Yakubwiye icyo ari cyo hano? Yakubwiye icyo ari cyo hano? Kumukubita se nta kosa yakoze. Ntaryo yakoze? Ibi ni byo mukangisha. Saba kuba kamera yifata. Korora. Umva. Ebise ubukoze ubu ni ibiki? Ndavuze ngo nkurure. Nkurure! Babara ariko ntumukore. Noneho uragira ngo nigide ndi kwasi ubibone. Inzira z'ikigengo. Ukareshya dore uko. Nase kutagenda? Sare kwangana nishinze kati. Umugore sharapfa kweri. Urabyicuza se ko yapfuye? Umveretse. Kuba umugore wanje namwase mukaba sinifuza kwapfa. Babuti rwose ujya unsetsa. None se buriya wari wamutaye ariko umukunzara ku buryo yaba yarapfuye ugahita wumva ko umugore wanjye disi. Reka kuvuga gutyo sha. Urazi isoni fisi zo kuzahura n'umuhungu wanje Eric. Ufite isoni? Ariko umugabo nyabaki ugira isoni zo guhura n'abana cyangwa wariye karya ukumve sinabimenye. Ufite isoni zo guhura n'abana. Aho uzangurira akantu nagukijije umuzigo. Mbe amakuru umukobwa wanjye. Ushaka kuvuga Betty? Yego. Bya Betty umbabariye ubishyize ku ruhande, mfite umwanya ndi bubivugemo. Tubanze tuvuge ibindi. Betty. Akundi reka nkubaze. Ko mbona mu maso ufite umubabaro? Ubwo ni gusa? Ufite ikibazo cyo kubona umuhungu wanjye Eric. Ikibazo cyo kubona umuhungu wawe. Reka nkubwire Betty umbajije. Kubana agahinda. Uri gutinya ngo ufite isoni zo kurebana n'umwana? Yego. Kandi musaza wanjye uzaba inganzwa. Ubu ugira n'isoni zo kurebana n'abana? Kumbe umugore cyangwa uriya mugore mutoya hari icyo yakoze. Usigaye utinya abana? Utinya abana ute? N'undi umufata umutware. Betty wawe reka mukubwire. Betty kwanza tuzanyanduriza n'abana imico mibi. Yigize indaya. Ngera hano ibyo mvuye ku kazi nkagera aha ngaha saa moya. Betty arugeramo saa tatu. Uri kunyumva? Yaje ari umwana ubona ko kiyarabetse kigize intama, ariko ni shitani isigaye iri aha ngaha. Ejo atazanyanduriza abantu. Ujyane umuzigo wawe. Oya mugabo ugomba kwihangana sha. None uko mushikanye. None ushatse kuvuga ko Betty asigaye ameze nka mama wiwe. Wabimenye. Inyabizi byari ngongereza. Ukuzi nyina. Betty niko yagarutse. Injya nje ukazi rero. Ndakomeza ndabitekeze ko mugabo. Nese uragiye? Ushaka kugenda? Uragiye? Yego. Impa. Impa. Iki? Amafaranga. Impa. Amahera. None. Ntarya. Ubu namara mfise mugabo nta ngorane. Mpa amafaranga ariko. Nzoguhereza nta mfise ubu ngubu. Nukuri kwa Mungu nta mushikanje. None kuba mushiki wawe none hehe? None he? None i Kigali. None Kigali kura ko kuba wafasha. Ndabyumva narakoze nzanakora ariko nawe ujye unyunganira mu byo nkora. Zana amafaranga. Okay. Tuzobiraba nta ngorane. Ubu nta mafaranga ufitemo? Nta mahera mfise, nta mahera mfise mu wa mugore aba yagusatse. Abugabo nabo baratwenza. Iki kirara ko nabonye kitoroshye. Shareka ngenda amasaha aramfashe sivyo? Genda ariko nubona umukobwa wawe aje ntuzagire ngo nyirankotsa sinakubwiye. None ngeze hanze. Tenda. None urabona oncle wanjye hano ukuntu ndakumva kibondo. Hano ukuntu bimeze nabi cyane. Ndakumva ngira ngo tuvuge kuri cya kibazo cya mushiki wanjye uba hano. Ameze nabi pe, anafashwe nabi ngira ngo nawe warayibonye. Iwanjye mu Burundi. Byukuri hano hantu haba narabonye ubuzima bayemo. Ubuzima bubi cyane buteye n'isoni. Afashwe nabi. Ni ukuri ameze nabi. Uzi ko nkigera hano baranyakiriye ndi kunywa banyakirije ji. Umwana baraza arayinywa pe. Umva none yambwiye n'agahinda afite. Byarambabaje. Ahubwo ni ikintu nifuza gusaba. Nta kuntu wamubonera akazi ari i Bujumbura. Rero kibazo waruvuze yuko ngo ci Burundi kumutwara Burundi urazi ko Burundi hameze nabi. Kuronka akazi nta buzi buhari ndetse nyene ubuzima ni kurondetsa. Nanje n'akazi mfise nyine ntigafashe. Sika kandi uvuga ngo kuronka amahera afaditse. Ariko ico noza naronka noza ndamuronkera agafasha ayo mafaranga. Ariko rero cyo ikintu ngomba ko wokora wewe uri ino wo murondera akazi. Abyumva. Ngiye gukora uko nshoboye kose mushakira akazi bwose pe. Ndagerageza mpaka mukure hano vuba na bwangu. Kuko urumva aramutse agize ikibazo canka agapfa nitwe tuzoba duhomvye. None yego. Icyo kintu ngiye gukora kabisa ngiye kubishaka vuba na bwangu rwose. Vuba cyane. Rwose kabisa birakwiye. Bahena. Bahe. Umva abandi. None sipiro wazanye se nizi? Munda bimeze nabi wana. Iki? Munda ni hatari kabisa. Kwemera ukuri kwawe no ntabwo namenye aho ngufata. Urahikise? Kuva ejo naho kuri wari wahaye Eric. Ntabwo ndi kumva ameze neza. Nta n'ikindi kintu cyakoze mu kanwa. Ngo umva eguka. Bahena eguka. Ngo wagize ute? Anyweye kaji. Ndeba mwana wa. Ngo anyweye kuri ji ya Eric. Byarize. Juste ntabwo uzi ibyo wayimuhereye. Yaje bitari yamuzaniye warayinyoye. Mwami wanjye inda yawe. Bahena warayinyoye. Mwana wa. Bahena mbwira nyine umugiri yaje warayinyoye yaje. Narayinyweye mwana nta nakasigaye. Koze kirahungu bako. Byarenze.